Ni mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyakabanda aho bamwe mu babyeyi bafite abana biga kuri Ecole Primaire ka Gasunzu bakomeje gutabaza biturutse ku buyobozi bw'iki kigo bwarahagaritse kugaburira aba banyeshuri ku ishuri kuri ubu aba babyeyi akaba ariho basigaye birirwa babagemurira nk'uko bamwe mu bo twasanze bagemuriye aba bana ku isaha y'isaa sita babidutangarije. Nari nje kugemurira umwana ku ishuri kuko ku ishuri hari ikibazo cy'uko batari gutekera abana. Bababwira ko biterwa n'iki kuko kiri gutekera. Nta kibazo nta kintu bari kutubwira gusa twakoze inama twemeza amafaranga tugomba kwishyura nk'ababyeyi. Twari twemeje 21,000 kuko n'ubundi niyo twatangaga. Bavuga ngo bagiye kudukorera ubuvugizi ariko n'ubu turategereje nta kiri guhinduka. Zirimo cyane kuko benshi bakora babi bafite akazi bakoraga abana birirwaga ku ishuri bakarya ku ishuri. Urumva harimo imbogamizi nyinshi niba nkanjye nari mfite akazi nakoraga ubu ntabwo ndi kugakora kubera ko ndi kugemura busasita. Ni imbogamizi nyinshi cyane ubu rero aka kanya tumaze ibyumweru birashize iki ni icya gatatu. Nta kintu bari kudusubiza ku mwanzuro twari twafashe nk'ababyeyi kuko twatangaye amafaranga na leta ikatwunganira bagatekera abo bana. Urazi ukabaza nta kintu bari kugusubiza. Ubwo urumva ni ikibazo gikomeye nk'ababyeyi batanze amafaranga aka kanya abana bakaba batari kurya. Hari amafaranga twatanze ay'ibiryo ay'ishuri hari ayo bishyuye ishuri. Ubwo kuba atari kugaburirwa birabangana kuko biratuvuna kuza hano. Mumaze igihe kingana gute muza kubigemura? Kose hashize ibyumweru bibiri kuva batangira kwiga. Imbogamizi nyine urabona nta kintu umuntu yagakoze nko mu rugo nyine urabona ubona ko bibangamye pe. Biratuvuna nyine ntago baraduha umwanzuro. Bakomeza basaba ko bakagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi mu maguru mashya maze iki kibazo kikaba cyakemuka aba bana bakongera gutekerwa ku ishuri nk'uko byari bisanzwe. Icyo twasaba ubu ngubu turasa naho twagisaba Minadike kugira ngo yumve ubusabe bw'ababyeyi barerera ku iki kigo. Ubona bagakwiye bagateka bampa amafaranga bashaka kongeraho bakavuga bakayatanga. Urumva rero niba leta nta kintu niba ishuri nta kintu riri kutumarira nkatwa ababyeyi urumva ni imbogamizi zikomeye. Ebe icyo twakwifuza ko babigira vuba ibindi bigo biri guteka abana ntabwo nta kibazo natwe rero batugirira vuba kuko natwe biratuvuna kugemura buri saa sita. Bagakwiye kudukemura ikibazo kuko habaye n'inama z'ababyeyi nta mwanzuro baduhaye. Nyine urumva abana nimba bamaze kuharira urumva nyine biteza umwanda bakahita bahigira. Munyameta Felicien n'umuyobozi wa Ecole Primaire ka Gasunzu nawe avuga ko iby'iki kibazo bakizi ndetse akavuga ko kuguhagarika guteka kuri iki kigo byaturutse kuri gahunda ya guverinoma iherutse kuba yasohora mu bijyanye no kureberera amashuri ya leta. Mbo ni ikibazo cyabayeho ariko twari dusanzwe tugabura hari uburyo twari twumvikanye n'ababyeyi uburyo twagaburaga abana ariko iyi gahunda amabwiriza mashya amaze kuza byabaye ngombwa ko hari gahunda ihinduka bigeranye n'abari barahawe isoko adufasha kugaburira abanyeshuri bityo rero byabaye ngombwa ko duhindura amasezerano tugatanga isoko rishya. Mbere umubyeyi yishyuraga 700,000 ku kwezi ariko ubu ngubu umubyeyi turamusaba amafaranga 975 n'inkunga ya guverinoma izatanga yo gufasha yo kongera 8,775. Ubwo bisaba ko tubihuza kugira ngo uwo muntu rero wakoraga iryo soko yasanze bitahura bisaba ko dushaka undi muntu mushyashya ugomba kubidukorera. Ubwo turi muri gahunda y'amasoko kandi iri hafi kugera ku musozo. Kuri ubu abana bamaze igihe kingana gute batagaburirwa no ku kigo? Icyumweru cya gatatu twari dutangiye twari turimo. Abana batagaburirwa? Gusa nubwo ubuyobozi bw'iki kigo bugaragaza yuko iby'iki kibazo bukizi nta gihe nari ngo bagaragaza ko bazaba bakemuye iby'iki kibazo mu maguru mashya kugira ngo ababyeyi bareke kuguma nzira. Remy Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Aba bagore bakora ubucuruzi bazwi ku izina ry'abazunguzayi bakorera mu mujyi wa Musanze ndetse no mu nkengero zaho baravuga ko iterambere rya buri kumwe mu nkokora no kuba ubuyobozi butabashakira aho gukorera hazwi kandi hawanye n'ubushobozi bwabo ibi ngo bigatuma bacururiza mu kajagari ku mihanda no mu mujyi rwagati aho bavuga ko bahuriramo n'ingaruka nyinshi kubera ko bahora bahanganye n'inzego z'ubuyobozi zishinzwe kubakumira ari nako zibambura ibyo bacuruza ibi ngo bigatuma nta terambere bashobora kugeraho dore ko bamwe bavuga ko ubu bucuruzi babumazemo igihe gitari gito. Nitwa Mukamusoni Pelagia, ndo muzunguzayi.
nkorera mu muhanda ndi kumaramo nk'imyaka zirenze ine ntago wagira iterambere ubaga mu muhanda ibyo urangwe barabikwakaga wanaguza wajya mugenzi wakuguza bitanu wasubira kurangura n'ubundi bakabikwaka ugasanga rohwe n'ibibazo n'abantu byawe bagahura n'ibibazo nitwe neza rusiya ndumuzunguzayi imyaka icumi ingaruka duhura nazo nyine n'ibihombo turashora bakatwambura hari ijya gutungura yakwirukankaho ugahita ukubitana n'igare na mba moto na mba imodoka twebwe nta hantu ho gukorera dufite anariyo mpamvu twirirwa mu muhanda turi kwirukanka. Aba bagore bazwi ku izina ry'abazunguzayi bakorera mu mujyi wa Musanze no mu nkengero zaho baravuga ko baramutse babonye aho gukorera hahwanye n'ubushobozi bwabo bari ku bucuruzi bw'akajagari bakava mu mihanda bityo bagahuza imbaraga bagakora ubucuruzi bwemewe ari nako bishyira hamwe maze bakiteza imbere dore ko ngo basanzwe bafite ubushake bwo gukora ariko bagakumwa mu nkokora no kutagira aho gukorera hazwi kandi hahwanye n'igishoro bafite. N'ubushobozi bukeya kuko natwe tubonaga twicaye ku maseta twabishobora nyanumva badushakira ahandi hantu ho gushyira hasi natwe tukiyuzuzanya turi nk'abadamu wenda 30-50 kuko turahari natwe tukagira iyindi ntera twatera kuko ibiri kuza ku muntu ufite iseta dukeneye gutera imbere natwe ntabwo wagira imyaka 50 ukiri mu muhanda ugira imyaka 70 ukiri mu muhanda ugirukana n'abadaso ni ibintu bitesha agaciro gake ku gitsina gore turi nk'abagore 30 tugashyira hamwe mukaduhereza ibisima tugakora tugacuruza twatera imbere. Aba bazunguzayi barasaba ko nabo ubuyobozi bwabatekerezaho maze bukaba bwabubakira udusoko duciriritse nk'uko byagiye bikorwa handi bityo ngo iki kibazo cyabo nibura kikaba gihawe umurongo bakabona inzira yo kwiteza imbere bakavuga bati abazunguzayi baciriritse tubahaye ahantu nk'ahangaha niba ari hano tuvuge n'abantu 50 mu bushobozi bwabo bukeye niba ari sangisa bajya bakoteza ku munsi bakayitanga urukumva niba ari 1000 bakagitanga ariko bazi ngo bari ahantu heza bibonamo basangiye n'ubushobozi bwabo bukeya nifuza yuko batubumbira ahantu hamwe ikibazo cy'abazunguzayi kikabonerwa umuti mu buryo burambye kikajya kireka kugaruka muri Musanze buri munsi uri munsi azunguzayi mu muhanda cyane ko abantu bose ntabwo bareshya iryo soko rikaba rizwi nk'uko handi bakemura ibibazo by'abazunguzayi bo mu muhanda natwe tukumva yuko badufasha bagakemura ikibazo cyo muri Musanze cy'abantu bo mu muhanda icyo nongeraho nuko akarere kadufasha kakaba kaduha isoko nk'uko n'ahandi hose za Kigali twumva bikemuka za Gisenyi n'ahandi twumva bikemuka mu buryo burambye twumva no muri Musanze iki kibazo kitagaruka ahubwo bagikemura mu buryo burambye. Kuri iki kibazo ubuyobozi bw'akarere ka Musanze buravuga ko ufite gahunda yo kubaka isoko rigari ricururizwamo ibiribwa imboga ndetse n'imbuto ku buryo abazunguzayi nabo bazabona nk'imyanya ikwiye kandi ihwanye n'ubushobozi bwabo ikindi kandi ngo hamwe n'abafatanyabikorwa b'akarere hakaba hari gahunda yo kubaka amasoko mato mu bice by'inkengero z'umujyi wa Musanze mu rwego rwo gufasha abagore baciriritse gukora ubucuruzi bwemewe nk'uko bisobanurwa na Madame Kamanzi Axel umuyobozi wungirije w'akarere ka Musanze ushinzwe imibereho myiza y'abaturage. Dufite umushinga munini wo kwagura isoko ry'ibiribwa bya sanze ibyo ngibyo bizadufasha gukemura ikibazo cy'ubucuruzi butemewe ikindi dufite hamwe n'abafatanyabikorwa bacu turimo gushaka uburyo twakubaka amasoko mato mu nkengero z'umujyi cyane cyane ahava umusaruro mwinshi noneho abantu bose nk'uko namaze kubivuga bagacuruza ko wenda ibyo bashaka gukora bakabyaza umusaruro amahirwe bafite kuba batuye muri Musanze kandi igendwa uburyo burambye rero buhari nuko turimo dufite tugiye kubaka isoko rinini ryagutse ku buryo abantu bose bazakwirwamo ariko no mu gihe ritari ryubakwa tugiye dufite ahandi hantu dushobora gucururiza dukomeza kuganira nabo murabizi ko bitaba byoroshye ariko tuganira nabo kugira ngo dufatanye bareke gukora ubucuruzi butemewe ko babangamira abandi bacuruzi baba barimo gucuruza batanze imisoro bishyura ibyo bagomba kwishyura byose bigatuma bo badacuruza. Ibibazo by'abazunguzayi bikunze kumvikana hirya no hino mu gihugu haba mu mijyi migari ndetse no mu dusantere tw'ubucuruzi gusa hari aho bagiye baganirizwa maze bakishyira hamwe ndetse bagaterwa n'inkunga kugira ngo bareke ubwo bucuruzi bukorwa mu kajagari yemwe hari naho bagiye bubakirwa udusoko duciriritse tujyanye n'ubushobozi bwabo mu rwego rwo kubafasha kwiteza imbere. Gasto Nirembere, BTN TV. Ni ikibazo kimaze gufata indi ntera dore ko benshi mu baturage bo mu ntara y'Iburasirazuba babwiye umunyamakuru wa BTN TV ko badasobanukiwe neza icyateza muka ry'ibiciro by'umwihariko ibiribwa kugeza ubwo bimwe mu bice by'icyaro ibiciro byazamutse kurusha mu mujyi wa Kigali aho bahera bavuga ko imibereho itaboroheye kuko n'amafaranga babona ntahuriye n'ibiciro biri ku isoko ndetse n'abacuruzi bakavuga ko iki kibazo cyateye igabanuka ry'abakiriya aho bahera bagaragaza ko impungenge ari nyinshi mu gihe byaba bikomeje gutya no mu bihe biri imbere. Kabaharonde mihahiriragoye mashimitsi nanumba ngo
bisigaye bihenze cyane kurusha mu mujyi wa Kigali. Biragoye. Biragoye. Umuntu uyu munsi wikodeshereza utagira akazi gahoraho cyangwa niyo kaba gahoraho kasanga nta mafaranga menshi kinjiza muri make utafite umushahara. Wa muntu ukora akazi kajyanye n'abakiriya yakiriye. Biragoye. Biragoye rwose biteye n'ubwoba kuko umuntu uyu munsi udafite isambu ari guhinga byibura tuvuge ngo azahaha icyo kiro cy'akawunga ashyireho wenda ibishyimbo yihingiye biteye ubwoba rwose nakubwira ngo uwo nguwo rwose ishobora niba ari umusore ashobora kuzarinda apfa tu ibiciro urabona nk'uko nawe ubyirebera ibiciro bisigaye byarazamutse biri hejuru cyane ntabwo byoroshye yego nyine ko umuntu ntiyabura uko abaho ariko bitewe n'uko umuntu agenda akora gake gake umuntu yabonye duke ahantu ako kanusu cyangwa se agahantu amabere ane ya 300 ubwo rero ugasanga ubuzima buratambutse nyuma y'ibyo ariko tukaba dushaka namwe muturereyo mu dusabire wenda ibiciro babigabanye icyo kurya nyine ubu ni ikibazo n'ibijyanye n'ibishyimbo birahenze usanga ari ikibazo ibiciro by'izamuka aho ritubangamiye nkatwe b'abacuruzi cyangwa se nkatwe dukora serivisi ijyanye n'iyo mu gikoni ibirayi birahenze cyane ku biciro cy'ibirayi kiri kugura amafaranga 600 buri gusanga twebwe rero nk'abantu bakora mu gikoni dutanga ibiribwa dukoresha amafaranga 400 cyahenze cyane byasanga n'abakiriya bari kubura kandi ahantu umuntu akorera nabwo haba hari kubagwa hayishyurwa kode mbese ubona ari danje aba baturage baragaragaza iki kibazo mu gihe ikigo cy'igihugu cy'ibarurishami bari muri raporo y'igipimo ngenerwa mu bukungu bw'u Rwanda yasohotse kuri uyu wa mbere tariki 10 Ukwakira uyu mwaka igaragaza ko ibiciro ku isoko byiyongereho 17.6% muri Nzeri uyu mwaka iri zamuka rikaba ryaratewe n'ibintu bitandukanye birimo ibiciro by'ibiribwa n'ibinyobwa bidasembuye byiyongereho 44%, ibiciro by'inzu amazi n'amashanyarazi gaze n'ibindi bicanwa byiyongereho 7.9%, by'umwihariko mu bice by'icyaro ibiciro bikaba byariyongereho 28% muri Nzeri uyu mwaka aho bahera bavuga ko bishobora kuba byarazamutse kurusha umujyi wa Kigali ugereranyije n'umwaka ushize. Iri zamuka ry'ibiciro rikabije kuri iki gipimo rikaba ryatuma umuntu yakibaza ikizakurikiraho. Frigence Mubashankwaya, BTN TV, mu ntara y'Iburasirazuba.